Nyiri inzu ngencungano mazu ngo batanze itegeko ngo tumusohoremo ese kuki mutamuhaye priyave ati cyo bavuze no kugira ute no kumusohoramo karamuhindurira gutya na kuko byose tubyereka imana nyine ubusahanga zose zaba zari kuko ndi kubureba nkabana nava kagusa wicururiza wenda uretse nizi sereri nizi ntuze n'urusenda narwo ndi kurubona moda nyine urumva badaba bango kanga mu maso ni kanga mu kanwa None se ubungubu ahangaha byibuze harimo amafaranga angahe kuri ibintu uri gucuruza harimo angahe harimo icyatanu icyatanu mumva se nyine nkumbwire mumva we twari ibintu gake hanyuma mbibwire twari ibintu gake turagerageza tumushake tumubone wowe reka tubari bize ture ko hari ahantu wenda twamubona nyine reka mbaze Iyo nitegereje neza nkareba amazi na innocent Iyo nitegereje neza nkareba amazi na innocent Nekereza urugendo rurerure mwagenze Kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana I love you so much Come to me Je t'aime trop Nalingo mingwana Manzi na innocent Nukuri ndabashimi Mwahise moneza Nukuri murabibanye Manzi na innocent Isonga mbere turabashyigikiye Oh yes, reka nongere ngwikaze aho dukurikiranye kuri Manzi no Sat TV muri kumwe na Nyashya y'u Rwanda urwanya rwa kazamura igisho cy'u Rwanda basuka mutoro sasa nimugoroba sambata ragakeka cyangwa sa mu bundi wicare kuri Manzi no Sat TV wirebere byinshi bitandukanye tuba twaguteguriye uyu mwaka dufite akazi kenshi kandi tugomba gukora mu gihe gito nkuko muri kwibona ndagusaba gukora subscribe nimba utari wayikora ndetse nawe wayikoze ndakwinginga gusaba cyane gusharinga ibiganiro byacu kugira ngo bigere kure cyane hashoboka kandi nkwibutsa ko wowe wabuze ahantu wagurira cyangwa se wagurishiriza mu buryo bworoshye igisubizo nta kindi jya kuri go wandikamo www.duhahirane.com ni website nziza yizewe ushobora kuguriraho cyangwa se ukagurishirizaho ibyawe byose ushobora kugurishirizaho ibikoresho by'ubwubatsi ushobora kuguraho ibikoresho by'ubwubatsi ushobora kugurishaho ibyo kurya imbuto imboga amagi ibiki byose ndetse n'ibikoresho byo mu gikoni ibikoresho bya elegitoronika amativi amatelefone amaradiyo n'ibindi bintu bigiye bitandukanye byinshi wifuza kugura cyangwa se kugurisha ushobora kukorohera cyane ukoresheje website ya duhahirane.com ndetse nawe waba ukeneye kwamamaza twandikire kuri iyo nimero uri kubona kuri screen zawe cyangwa se uduhamagare kuri iyo nimero ubundi ibintu bigende neza cyane murabona ahantu ndi uyu munsi rero nari mvuye kwa Innocente ndamubura mvuye kwa Innocente ndamubura ariko umuntu arambwira ngo Innocente ngasigaye acuruza ngiye kureba ibintu asigaye acuruza ahantu ari guhigira amafaranga bandangiye kari mu iyi quartier reka ngende gake ubw'amahirwe nshobora kumugeraho wenda sinzi ibyo ari gucuruza ibyo ari byo nta nubwo nzi uburyo ari kubikoramo gusa bandangiye ngo ari gukorera muri izi karitsiye n'ubundi agenda acuruza utuntu tugiye dutandukanye nabaje ati se ni ibiki ati gerereyo nawe ubwawe uraza kugira ute uraza kubibona niyo mpamvu mfashe risque nkavuga ati rero ntago nahita nsubira mu rugo aka kanya reka mushakisha hano muri karitsiye ndebe ko wenda nagera ahantu ari gucururiza ubu ngubu niho ndi kujya ndagusaba kujyana nanjye turebe none ino sante ikintu yiyunguye ari gukora kuko ngiye bambwiye ngo ari gucuruza so ndavuga ati ni byiza uko buriya iyo umuntu ari gucuruza ikintu cyose yaba ari gucuruza kibasha kumusaidia mu buzima bwe bwa buri munsi cyangwa se kibasha kumufasha mu buzima bwe bwa buri munsi akihaza mu byo kurya ndetse akabasha no kuba yabona amafaranga yo kugira ute yo gukodesha inzu rero ndabona ntari kumubona kandi bari bandangiye muri izi karitsiye kari hari reka nkomeze negera imbere gatoya kubw'amahirwe hari igihe namubona gusa icyifuzo cyanjye ni ukumubona nkamenya n'ibyo ari gucuruza cyangwa se n'ibyo ari gukora mu buzima bwa buri munsi ndabona rero ngeze ahantu mwako gasantere bambwiye ngo ashobora kubakorera ikibazo bandangiye ngo ashobora kubakorera ndabona mpageze ariko ndabona nyagasani mana yanjye urase niwe ndabona ariwe ni ukuri si ibintu bambwiye acuruza ni ibingibi ni agataro kweri reka tumwegere tumuganirize twumve Innocent avoka nangaye eshatu n'iryitanu abandi avoka bari kuyigurisha desa rimwe bari kuyigurisha iryitanu kumera cyane ameze neza nta bibi wese bimeze bite
Kuva mu gitondo se bumaze gucuruza amafaranga angahe? Nje gucuruza 300. 300. Ubwo ngubwo navoka zinga yabaguze. Baguza avoka. Nimbeshe tere ry'itanu, ubwo maze gucuruza ifoka 6/7. 6/7. Ah. Ubuzima buragoye. Cyarago biba byoroshye nyine. Ubuzima buragoye pe. Aha byose iki cyo ngukundira no kurenza ukisekera tu. Ahubwo ntunguye no kugusanga nyine muri ibi ngibi. Umaze iminsi ingahe ubikora ibi bintu? Tangiye ejo ni mugoroba. Ejo ni mugoroba. Uravuga uti reka mve muri ibi ngibi nshakisha ubuzima. Nuse umwana se Jarika bagiye ku ishuri? Jarika yagiye ku ishuri. Ngo biransaba yuko saa sita nyine mba natashye nkagenda nkamucyura nkongera nkagaruka nyine. Ese waje gufata icyemezo gute cyo kuza kugira ute cyo kuza gucuruza agataro koko? Erega urabona nago ibiraka byo gukora nago bihora bihari. Yego. Hari nk'ukuntu mbara nk'ikiraka nakorera ibyo bihumbi ugasanga byose ndabiriye ndabimaze. Nta n'ikintu kimwe mfite cyakongera kuninjiriza. Yego. Ariko nk'ubu ngubu n'utu ngutu niyo nabona isabune nayo nabonamo ijana naguramo isabune. Yego. Nkabona isabune yo gufurira umwana. Nkabonamo amavuta. Ubuzima bugakomeza. Ese ubu ngubu ahangaha uzajya ukoreramo amafaranga yo kurya, ukoreremo n'amafaranga y'inzu? Ko ari ikibazo. Imana ibibizi. Nta kintu kibi Imana itakizi. Nta na kimwe. Hari igihe uyu munsi ushobora kuba ndi gucuruza aka gataro ariko Imana ikabireba ikavuga ati reka nguhindurire gutya na gutya byose tubyereka Imana nyine. Ubu se ahangaha njye hari ibintu mumba nabuze uburyo mvuga nkibaza ukuntu umuntu ashobora gucuruza avoka avoka 6 amafaranga 5 sibyo akazagera igihe agwiza byibuze amafaranga 2000 mumba zose zaba zari kuko ndi kubureba nkabona na avoka gusa wicururiza wenda uretse n'izi sereri n'izi ntuze n'urusenda narwo ndi kurubona moda nyine urumva
urumva badiba bangukanga mu maso ni kanga mu kanwa n'iryo jana yigize imana ukaribona ese kandi aho naho dushuruzanye ugasanga barinje batana n'igiceri cy'ijana binjije kandi ejo akongera akagaruka n'ose bavu kuwaziranguye kurangana kizingimwe nagiye nyifatira 30 30 niyo mpamvu wumvishije nagiye mvuga eshatu ufate eshatu uwo ngo avoka imwe uba uri kuyunguka igiceri cya 20 hano muri zikaritse se basi ububona bari kwitabira kugura harabaza ni we umuntu wese afite umukiriya haruza ntiyatayishimye haruza akayishima n'uza nayishime biterwa n'uwari none bigusaba kwiruka uzenguruka hano muri karitsiye no mu ngo z'abantu kugira ngo ubashe kubona nyine ari kuzuba ntandwaye no kunsanga ahangaha hano ari mfuze ngo reka mbe ndahanga ubundi ubu tujemo gake biragoye njye mbuze icyo mvuga serious kandi sinkubeshye gucya mba numiwe hari ikintu umuntu avuga akaba yumiwe nkibaza ukuntu umuntu ashobora gufata ibihumbi bibiri birimo ikiro n'inusu by'umuceri akabifata akavuga ngo agiye kubicuruza mpita mbona ko nyine ubundi ibintu byose ni imibare hari igihe ubona aho kugira ngo ibyo bihumbi bibiri nimba ubibonye byose ukagenda ukabihahisha ejo sinzi nimba nzabona ikiraka cyo gufura ejo sinzi nimba nzabona isabune utungu tutuhari igihe tumfasha nka gutya nk'ibi biceri turuwasa ningira imana ngakuramo ayo naranguje ubwo havamo inyungu yangahe ubwo nyine uramo nk'amavuta yo kwisiga tuvuze amavuta yo kurya utuntu nk'utwo ngutwo nyine tworoheje nk'iyo waranguye kano kantu byibuze ushobora kukungukamo amafaranga angahe ugereranyije byose wabicuruje byarangiye igihumbi akaba aricyo utaha ngendwana no kubona inyungu ndondoke no kubona ikiranguzo nimba nubona ashoye icyatanu nimba uyu munsi ngo mbonye angahe ndabe iyo bidashize ejo n'ejo ndongera gutyo byumvikane ko igishoro kiramutse cyiyongereye ari nako inyungu yakiyongera cyane se wadandaza icyatanu bikazavamo koko biragoye icyafite ariko ese njya kudandaza bitanu kandi nabyo mfite ntabwo najya kudandaza icumi ngo njye kwishyiraho umugogoro umuntu adandaza icyafite umugani wawe umuntu adandaza icyafite ntabwo wadandaza amafaranga nyine udafite gusa nyine biba bigoye njyewe wumva mbuze icyo mvuga ngatuza shani danje nyatari ubundi burya bajya bavuga ngo hari igihe agahinda gashira kandi kari mu ibagara n'ikintu cyari kinzanye mu rugo cyane kukureba wenda si ibyo kukubaza ukuntu umugabo wawe yagusabye imbabazi impari ariko ibintu byabaye nyuma y'aho umugabo wawe asabiye imbabazi byabaye ibibazo bamusohoye mu nzu bamujugunya hanze rwose ubu ngubu sinzi ahantu ari twatandukanye ambwira ngo ngaragiye nawe ntagazanabyabaye mbere yo kuza nyuma yaho tuvuye kugusaba imbabazi ngiye yarampamagaye atabaza ati nyashya nabara ibintu biri kumbaho ntabwo nzari bike mpageze nsanga bari kumusohora mu nzu imyenda bajugunya hanze inkweto bajugunya hanze buri bintu byose bajugunya hanze cyane ni ukuri hanyuma se ubungubu ari kubahera ahubwo ngiye narinjye kukubaza naje iwawe kuko naje iwawe ngira ngo wenda ni nahari ndahamusanga sibyo kuko njye naramubajije ati ese ugiye arambwira ngo ntabwo nzi ahantu ngiye nanjye ubwanjye ngo ntabwo nzi ahantu ese uramuhamagara igacamo wapi ntabwo muhamagara ngo telefone yicemo telefone yanjye kubera yapfuye kari akantu ka mikoro ntabwo nyigihamagara muramuhamagara nkakumva ariko ntabwo nyumva njye mu bintu byari binzanye narinjye kuko njye namubuze ndavuga ati ubwo we yabuze yarabona nta yandi mahitamo afite ashobora kuba yaraje iwawe ndavuga ati rero reka nze kureba ko ari mu rugo ari hari wenda yagarutse akaba umugabo mu rugo nyuma y'aho bamusohoreye ntabwo murongera no kuvugana ese umuntu aramenya amutorera nta makuru ye mfite habe na gato kuko njye yarambwiye ngo tegereza njye nzaza wumve ngo bamusohoye mu nzu n'imyenda ntibayimuha n'amasafuriya bya bintu byose yakuye usibye akamatera nabonye bamuhaye ni bage n'ivarisi ye gusa nta kindi kintu bari babishe ngo tuvire mu nzu n'imbaraga yo kwishyura inzu yari yabuze nimba byari byagenze bityo ubwo ngewe dutandukana gutyo nzi ngo byibuze ashobora kuba aje hehe ashobora kuba aje mu rugo nyine agarutse mu rugo kumbe ntabwo
Nasenyambura uramfasha ikiba. Kuje no ibibazo bigiye no kwiyongera. Ufite ibibazo byanjye no nawe aje ku mukibazo cyanjye. Ntabuzana ari no kuri kw'Imana nabamubere. Hanyuma sumfashije ikiba. Ki gahunda si gahunda gahunda njyewe narinje nziko turi bujye kugira uke nziko ari wawe ubundi navuze ati ubwo agiye ashobora kubaje iwawe byanze bikunze none se kwishushinga vuba ko hanyuma usubunda umuntu si tuzahari suzahari duherukana za kusembaza use ndahama ndahano ndigukora iki ikibazo nyine no kumenya ahantu umuntu yamushakira ikibazo no kumenya ahantu umuntu yamushakira nange ubwo nicyo kintu cyambanye ubwo njye narinzi ko ari wawe byanze bikunze Mva muheruka cyajyaza gusaba imbabazi. Agasana imana yanjye. Muheruka hano aza gusaba imbabazi. Turasubira. Mese turasubira, mva se nyine nkumbwire. Mva we twari ibintu gake, sibyo? Hanyuma mbi twari ibintu gake turagerageza tumushake tumubone. Sibyo? Turagerageza tumushake tumubone. Mana yanjye bise koko. None se mva se wowe reka tubare bize ture ko hari ahantu wenda twamubona. Nyine reka mbaze. Ikibazo mfite ni kimwe nari nzi ko ari iwawe pe none muheruka na cya gihe muza kunsaba imbabazi none harya nta muntu waba uzi wa hafi yiwe wundi ku buryo twamubaza byibuze tukumva ko nta hantu yagiye muri famiye cyangwa se yaba yaragiye mu makaritsiye y'abashuti biwe Nase no muri cya gipangu ko nta muntu nzima usibye we wenyine. Ntanze kwirirwa nsubira muri cya gipangu kubera ko n'ubundi bakimwirukanye. Harya ubu nyine warukuri iriya nzu ninde? Iriya nzu. Umuntu wamusoye kare wanamubazwa. Umuntu wamusoye wese sana hari ahubwo umuntu wamusoyemo ni umuntu bohereje ngaze ngamusohoremo uwo muntu umubaje se wowe ni wowe nyiri iyi nzu arangije arambwira ngo ntago ari njye nyiri iyi nzu njye nshungano mazu ngo batanze itegeko ngo tumusohoremo ese kuki mutamuhaye puriyave ati icyo bavuze ni ukugira ute ni ukumusohoramo umuntu wamusoye mu nzu niwe turi bwibonanire gusohora umukuru umuntu yabuze ubwishyu se ni ngombwa ngo bamusohore nta puriyave se wasanga sinzi nimba ari n'ubwishyu yari yabuze sinzi ngo ni iki turabigenda dute abantu kwakari urugamba wereka nkwereke rero ikintu tugiye gukora sibyo jyane ibyo bintu mu rugo abantu yaba ari dukomeze kubaririza amakuru dushakishe no muri zira karitsiye wasanga atararenze wenda mwazira karitsiye afite ahandi hantu ashobora kubaba sibyo twe rero dushakisha ahantu ari sibyo jyane ibyo bintu bijyane mu rugo noneho njyewe nushaka kuransanga ngana cyane tubura uburyo twongera guhura tugirute tujye kumushakisha Sawa banguka nyagasani murabona none uko ibintu byabaye intambara ndabarahiye ni ukwihangana nuko nyagasani mana yanjye umugabo none haravaye ntakundi reka dukomeze mwe mukomeze mudusengere mubane natwe munakore subscribe nyine murushaho kudushyigikira ni ibintu birushaho kugenda neza cyane mbibutsa ko wowe ubwawe waba ukeneye kureba ka filime keza waba ukeneye kureba aga filime keza cyangwa se akamuvi keza kameze neza jya kuri Google n'ubundi wandikemo www agasobanuye akadomo com ni website nziza ushobora kureberaho filime zifite amashusho ya HD zifite abasobanuzi beza ukabasha kureba iyo filime ukaryoherwa ukakomeza kwinjoyinga iminsi mikuru ya Noheli n'ubunani ndetse nawe waba ukeneye kwamamaza muri ino minsi mikuru ibintu bikagenda neza cyane twandikire kuri iyo nimero uri kubona kuri screen yawe tukwamamariza ibikorwa byawe bibashe kugera kuri cyane hashoboka komeza ubane natwe nadusengera muri inzira y'umusaraba turimo urumva ko none ikibazo kifashe indi ntera tugiye gushaka umuntu tutazi ahantu ari komeza udusengere turebe ko tumubona turabakunda cyane